Mwongeye kuba ikaze inshuti bakurikira ibiganiro byacu kuri Maisha Entertainment. Niba uri mushyashya kora subscribe tujye tubana mu biganiro byacu bitandukanye. Ndabasuhuje rero mwese mudukurikirana mu ntara zose z'igihugu ndetse n'umujyi wa Kigali. Tugiye kubana mu bukwe bwa The Ben bwabaye kuri uyu wa gatanu tariki 15 aho byari ibirori bidasanzwe ku Mustar. Umuhanzi ukomeye mu gihugu Mugisha Benjamin uzwi ku izina rya The Ben hamwe n'umukunzi we Uwicyeza Pamela. N'ibirori rero byari bidasanzwe aho byari birimo abastari batandukanye, byari birimo ibyamamare bitandukanye, aho uyu munsi wari umunsi wo gusaba ndetse ibindi birori bizakomeza. Mu birori rero by'ubukwe bwa The Ben ndetse na Pamela byaranzwemo n'abastari batandukanye, harimo abo muri show busy, harimo abanyamakuru, harimo abandi bahanzi yaba bamwambariye ndetse n'abandi bari bwabwitabiriye. The Ben rero wagaragaweho n'inyogosho ndetse na coiffe idasanzwe, yavugishije abantu ku mbuga nkoranyambaga bavuga ati umuntu wamusokoje, umuntu wamwogoshe ni umuhanga cyane. Bagarutse ku nyogosho rero bibaza ni ibiki birimo, byagenze gute, gusa byagaragaraga ko asa neza, isura nshya nk'umunyarwanda kandi ufite ibirori ku munsi we mukuru nk'uyu nguyu. Umuhanzi The Ben yavutse muri 1987 naho Pamela we avuka mu 2000. Ni ukuvuga ngo The Ben arusha Pamela imyaka 13 yose. Kandi kantu kadasanzwe ni uko The Ben yatangiye umwuga w'umuziki muri 2008. Ubwo niba mubyumva neza, ubwo Pamela we yari afite imyaka 8 gusa. Ubwo Pamela yitabiraga Miss Rwanda 2019, yayitabiriye afite imyaka 19, ari nawe yahuriye n'umuhanzi The Ben mu 2020. Urukundo rwabo rutangirira aho ngaho. Uyu munsi ubukwe burabaye. Yes, Miss Josiane rero yabashijwe uko yumva ibi birori bya The Ben byagenze no kuba yabyitabiriye nk'umwe wari wayitabiriye Brad Shower ya Pamela. Yabajijwe neza icyo uko yiyumva we ubwe ku kwitabira ubukwe bwa The Ben na Pamela, abisubiza muri aya magambo. Uyu munsi mwiza, uyu munsi Pamela na Ben bajya gukwereka ibirori, ntekereza ko ari intambwe ikomeye mu rukundo rwabo. Yabajijwe rero icyo yabwira Pamela mbere y'uko umunsi we w'ubukwe buba, ubukwe bwe buzaba kuri 26. Yabajijwe icyo yamubwira, abisubiza muri aya magambo. Namubwira ngo mbere na mbere congratulations, ikindi kandi navuga ngo nifurije ibyiza byose. Kuri uyu munsi rero w'ubukwe bwa The Ben kuri uyu wa gatanu, biravugwa ko umuhanzi wundi Green P uvindi imwe na The Ben biravuga ko atigeze ahagaragara, kandi nk'umuntu w'umuvandimwe yakabaye yambariye umuvandimwe we akamwambarira mu bukwe, ariko biravuga ko atigeze ahagaragara, atigeze ahaboneka. Abantu bagakomeza kwibaza se niyihe mpamvu, byatewe n'iki, kubera iki byagenze gutyo. Pamela na The Ben rero ni abantu bari bamaze iminsi babica bigacika kuri social media zitandukanye, YouTube, TikTok, Facebook ndetse n'izindi za Twitter, WhatsApp n'ahandi. Kuri uyu munsi rero barabikoze, ubukwe burabaye. Reka tubifurize kuzagira ubukwe bwiza, kuzagira urugo rwiza. Imana ikomeze ibibafashemo. Kora subscribe rero tujye tubana mu biganiro byacu bitandukanye. Niba uri mushyashya kora subscribe, duhe like, comment zanyu ni ingenzi. Murakoze cyane, ciao.